ukuntu nteye n'amavuta mba nayasengeye nitinyira kongera gusubira hariya iyo wavuye urumva mu gihe njya kubona ariko ntabwo bakiza kugutera Marie ndaguha ibihamya byinshi guki abanyamadini bagiye kwinjiza ibizira abakristo niba bimaso bivuge ngo iki niba yaravuze amadini sinzi ngo ni iryande hari erega bavuga amadini na bwa bundi bwaje bukorera satani nabwo bugahita bwikira mu madini wapi buriya sinjyana na bubara buriya budini bwaje buri kuri fondasiyo ya satani oya ariya sinyabara ariya naya gihenomu n'ubundi noneho araho kuntu ibiziri iyo bigiye kuza bita bihera muri ADPR bigahita bikubita wenda nko muri ririya dini muzi wenda risanzwe rizwi ko rivuga ijambo ry'Imana muri bwa budini bukorera satani ntibanahakandagire mwese mugahita muvuga ati turigira hari abatinjije ibiziri none se kandi ariho baba kandi ariho bibera ni nko guhungira ubwayo mu kigunda noneho n'intego rero zabo inyinshi ni za kidayimoni warabibonye ko ari umuntu usigaye utega igitama akagira ngo ni inzu bamuteretse ku mutwe ukagira ngo ni inzu byose n'ubwibone buko no kutagitega kuko nacyo cyuzuye iki ubwibone utazabona ikizira cinjiye iwanyu ugahita uvuga ati wapereka mungeraho batarabitangaza kandi aho ngaho niho icumbi ryabyo biri nukuri kwisumba byose abantu bose binjije ibizira bakabyinjiza mu bantu b'Imana kandi biri mu bantu b'Imana cyane cyane mu gitsina gore none se niba warinjije iyo rabiro ngiye narayiboneye kuzimu nkaba nkubona uyiririmbana ku ruhimbi ubundi uzambwira ko atari mwe mwateje akagedini kuko hari igihe nigeze njya gusenga maze kwinjira mu rusengero aho kugira ngo bafashwe mbona intebe nicayeho barayigose bakubita izindi ruhande batokesha abadayimoni noneho warahuritse umuntu umwe araza aranyongorera w'inshuti yanjye twasenganaga aterega ube maso bari kuvuga ko ari we winjiza imyuka mibi mwuka wera arambwira ngo umurokore usambana yambaye yikwije yisha ubugingo bwe n'umuntu umwe basambanye ubwo ni babiri bicanye ubugingo bwabo ariko wowe wambaye ubusa sibyo uhereye Nyabugogo urinze uminuka Nyamirambo yose urimo urabarimbura wabarimbaguye wabamaze n'uwo mudafitanye gahunda wamwishe hari abantu bitwaza ngo rwose ngo rwose ngo mu mutima ngo harera ngo nta rubanza mfite nta muntu n'umwe udafite urubanza umukora ahamagara uwumva ijwi rye wese niyitabe tunezerwe twishime tuyihimbaze kuko ubukwe bw'umwana w'intama busohoye umugeni we akaba yiteguye gize umugisha kubana na Maria ese uhoroseka nitwa Ntabudacyasunta nyine uhoroseka bifurije umwaka bushya muhire cyangwa nyine na kabonane kakimeze neza oya ako se kwaciye n'iminsi oya arya yabaye ryari harya turi kwa kangahe turi kwa kane kwezi kose kwa mbere kubari bonane kuri bonane noneho n'umuntu ashobora kukubwira ati akira bonane ukayirya ahubwo ndagenda yimpaye cyangwa hari ikibazo biteye ariko se ubwo bonane turacyayirya cyangwa tuze uza kwirya ugeze hanze tuvuge nti hano mu rugo nta bonane haba turayirira mu rugo niyo umuntu ashaka kukwima ntiyabura icyo avuga tuguhaye ikaze kuri Beura naye nkubaje ikibazo cy'amatsiko uhora useka ndaseka nkunda guseka rwose ariko urabizi ko bije vuba wenda ntabwo mbiharaye ahubwo ntabwo mbiharaye ngo nzabiharura ukwa nabonye ari byiza nzabiguma ariko ni impano nziza ntabwo nanzi ko nabishobora ni ukuri ntabwo ari ukukubeshya nawe hari igihe wabaga huje inzu umunyagutya narabyitoje hari abamama nakubwiye bamurangirikani iyo bampamagaraga kubera ko batakundaga kubona ntasetse hari ahantu kugira ngo mbegere nacaga ku kirahure nagombaga kwitoza kumwenyura ukajya kugira uri kamwenyura kugure kugira ngo nderaho bwa mbere namwenyura nkabona nsa n'umushinyeza nkabona sibyo nkumva so guseka nkongera nkabisubiramo nkabyitoza noneho nkinjira byanzamo neza mpita mbona kumwenyura neza uko bigenda umundi kera nasekaga gutya ngo ngo nkaba ndasetse rwose ariko ubu nyine maze kubona ko guseka ari byiza
reka manze nseke hanyuma ibyo bintu nabyo ariko abantu babyumve n'abantu badafite impano yo guseka bayisabe Imana yayibaha kuko ni imwe mu mpano zishamikira ku byishimo. Mana mu izina rya Yesu ndagushimiye, urakoze kutwemerera gukora iki kiganiro, warakoze kurinda nta budakeba umwaka ushize, natwe uraturinda ndetse n'udukurikiye wese, kuko abantu bumva Beura n'abakiri humeka umwuka w'abazima. Urakoze kuduhaye amahirwe, ndakwinginze muri iki kiganiro wivugiremo umuntu wese udukurikiye yumve ijwi ry'Imana, akumenye, akusobanukirwe, kandi warucitse intege umusubize intege mu bugingo, utarukibashishije yumvaga yarekura umukomeza amaboko, wari umaze kubona ijoro rikubye ku buzima bwe bumwiriyeho rwose, kandi atangiye kumva n'amajwi y'ibiteye ubwoba bya nijoro. Ndakwinginze izuba ryo gukiranuka rimurasire, kuko umwanditsi umwe yarahanuye aravuga ngo ku manywa ntuzakendera umucyo w'izuba, ahubwo Uwiteka azakubera umucyo, na nijoro ntuzakendera ku kwezi kukumurikira, kuko Uwiteka ari uzakumurikira. Uri Imana ibasha kumurikira abagenda mu mwijima. Natwe turasenze kugira ngo iki kiganiro Imana yivugiremo, kandi umucyo w'Imana urasiye muri iki kiganiro, kugira ngo umuntu wese udukurikiye amenye aho ibihe bigeze. Turirimbye nk'aba muri mbere yavuze ngo murinzi we menyesha igihe, arongera arabaza ngo murwanyi we nawe icyo mbwira. Natwe nuko dusenze tuvuga ngo iki kiganiro kibe nk'ijwi ryubaza umurinzi kugira ngo umurinzi amusubize, kandi iki kiganiro kibe nk'ijwi ryubaza umurwanyi kugira ngo umurwanyi asubize, hanyuma umugenzi abone ibyiringiro byo gukomeza urugendo. Bisabye Imana mu izina rya Yesu, amen. Tukiri kuri ako kantu ko kudaseka, byari bifatanye n'ubuzima bw'ibyaha, byari bifatanye n'ubuzima bw'umubabaro, byari biturutse kuki? kubera ko kuva kera ntabwo nigeze nseka, nta kintu cyanezezaga nabonaga cyatuma nseka kuva mu bwana. Noneho wumva nibwo tayari, ntabwo wigeze ukina tayari na za mabigi bigise n'ibindi biri aho ngaho? Ni gake cyane. Ese ubwo mu bwana bwawe wasimushwaga n'iki? Mu bwana ni cyagushimishaga? Iyo ngishatse hari igihe nkibura. Iyo nshatse nose ko ntabwo nakumva ukuntu ntabwo ubuhamya bwanjye bwo mu bikomere byo mu bwana ni burebure, gusa naragishaka nkakibura, nta n'icyari gihari. Kandi koko uzi ko ari cyo kiganiro tuzakora ubutaha. Tuzakora ikiganiro cyo mu bukumi bwawe no mu bwana, kuko ni ikintu gitangaje. Ntabwo nyine hose ubona ngo ikintu cyanshimishaga n'iki nawe kimbwira ngewe, ariko ngiye kwa kuzerera ahubwo gusa ibyambabazaga ahubwo ni ibiki? Ndabibuze ibyambabazaga kubera narazereraga, ariko Imana igira neza, narazereraga ku buryo nashobora no kubona imodoka z'ubukwe, hako nta kintu mfite cyo nkazikurikira nkajya kuvuma, ntazi ninde wasabye ninde warongowe. Imana yanyijije ububobo n'ukuri, yagize neza. Ubundi nkabyuka mu gitondo, iyo demokarasi nayo nari mfite yo kugenda yo kugera gutera. ariko uzi ko kera bajyaga bambwira ko bashaka kuba barandoze hano n'urwangaro n'uruserero. Kimwe muri ibyo binameze kimwe, ni ibintu bibi ndimwe. Ariko koko hagenze uzo mwese nyuma ngasanga ashobora kuba nari naraburiye. We iki mama ko nakubyuka nka saa 11 cyangwa mbere yaho agiye kurangura bya bindi by'abagore bazo. Mama yarakuraga cyane kuyanga rero ko yadutunga, yamaraga gukubita urujya agiye, nanjye gubitotse kabaragiye nkatambyuka, nkahera mu gutoragura avoka n'ahantu hose ari ibyo barabizi, ibihumyo, nkazenguruka ahantu hose mbizi, nkabizana se cyangwa tubirye iwacu. Wapi, narabigurishaga ngumba n'amafaranga agura amasambusa n'ibisheke. Ubundi ibyo byarangira hari umuntu nzi, ariko nanjye ntekereza ko ashobora kuba yarandoze, kuko ubwo byarageraga nko mu saa 12 saa 12 n'igice, nkahita njya kwicara ku ibaza ry'uwo muntu kugira ngo babyuke mpicaye ko wijimye. Aho rero mama yakunda kumenya uyu muntu byanze yemera kuroza,
naragendaga nkahicara kuva mu gitondo cyo ukora wenda yadutuma kumutahiriza cyangwa kumuvomera kandi ntabikorera iwacu aho ahapfiriye oya apfuyera oya ahubwo aho ntangiye nyine inkoni zimbera kuko barankubise mama ndamushimiye inkoni yankubise mama arankubitaga ariko ubwenge bugiye ku gihe ahubwo aho ndahava yarankubitaga ubundi akansengera akandambika akankubita inkoni zaba nyinshi akandambika ibiganza akansengera mama we yari umunyamasengesho kuva kera namenye ubwenge mama akijijwe adutoza iyo nzira ariko ngewe kubera ibikomere byo mu barakore no kubona barakore bakora ibintu byinshi bibi numva sinabaho ubu nabaye murakore ku ngufu none se kera nabo ubwo bari bameze nabi rega bahozeho mari ntago ari iby'ubu ntago ari iby'ubu usibye ko wenda icyo nibuka cyo mu bwana uwabaga ari umurokore w'amaramaji yabaga atandukanye n'abandi hanyuma nutabirimo nawe n'umupagani nyine nawe ubwo upagani bwe bwaragaragara bitandukanye n'uby'uyu munsi ubona ahubwo kugira ngo ubone uwamaramaje bigusaba nko kumusanga iwe mu nzu noneho ahubwo babiri hanze nibo bafite mikrofone biratandukanye kera biri hanze ntago afataga mikrofone babiri hanze mu itorero twamye tubagira hose ngo ayuhanya bwanjye utaha nawe uzamparira bwawe ukuntu mu bwana ntacyagushimishaga ntacyo ndumva ntacyo umwaka se urangije amahoro turangije amahoro nibyo ariko se mwese harimo amahoro turangije mu ntambara ubundi tugiye gutangira ni intambara nshyashya na Bibiliya bivuga neza ikavuga ngo muri ino minsi ubu ibintu bihe bibi bizahora bisimburana cyane kuri n'indi shyano nubwo batubeshya amahoro ariko amahoro mu isi ubu ntayo maze iminsi soma Bibiliya bikanyereka yuko ibyo twigishwa ubu sibyo twagakwiye kwigishwa turigishwa ko Mana turengeye Mana dutabaye kandi rero kubitewe n'abakristo bo mu minsi y'imperuka Pawulo yavuzeho ngo bazaba bashaka inyigisho zihwanye n'irari ryabo izo nizo bashaka ariko nge nasomye Bibiliya imbwira yuko ahubwo turi abasirikare ku rugamba ariko nibyo sibyo yego ukimara kwiyemeza kuba uwa Kristo utangiye urugamba hanyuma nutarabifashe gutyo nawe ufite ikindi kibazo oya hari abandi bazi neza yuko muri Yesu biranagana harimo amahoro yose harimo ibyo wabuze ukiri hanze harimo abagore harimo abana harimo amazu uziko harimo abantu baje gushakiramo oya ubundi reka nkubwire ngewe ibyo ntago byari no kunkurura kuvuga ngo uje muri Yesu gushaka abana uje muri Yesu gushaka umugabo uje cyambere cyo mu barokore byari ngombwa ko uzakoresha ubukwe ugashyingirwa icyo gihe nari kuzagitegereza reka mbona umuntu ngo reka ukurikije aho uvuka abona gataza tegera ntabwo byari buzavemo ubwo rero cya kabiri urumva abana nababonye kare ntavunitse urumva wenda kumbwira ngo ninze ngo nshake ngo ibyo kurya muri Yesu nari ntangiye kubyibonera kandi atari ngombwa ko Yesu abizamo hari igihe nyine nabaga nkeneye nko kubona ikiraka nkavuga ni Imana nibishaka imikiraka nkumva ko niba umuntu aje ari Imana yamuzanye ariko ninda izo ngibyo byireza arabivuga njya rwose njya numva bavuga ati nda sijavuze ivuga ko zaje zisaba nyine umukiriya ngo Imana ngo uyu munsi ngo Imana ngire neza cyane ngo nabonye abakiriya nkumva ibisambo nabyo biravuga ati Imana mfashe ntibanyibe kandi naryo nisengesha rwivuze ngo Imana mfashe ntibamfate agomba gusenga asaba nyine ko yifuza ariko nge ikintu cyo nkunda niyo mpamvu nkunda umuntu usoma Bibiliya hari ibintu byinshi azarokoka atayisomewe ariko yego we yayifashe buri muntu wese afite ahantu akunda muri Bibiliya akanahasurinya yego nzica abanzi bawe nzabarimbura nzakugenda imbere ahataringaniye mparinganize nkahita amasunya ati mbo uramutse ubajije abarokore benshi reka mvuge abo nzi cyane kuko aribo nabaye mu gihe kinini nabo muri ADPR
igitabo cya Yesaya kuva ku gice cya 40 kugeza kuri 66. Aho izo nkuru z'aho hantu barazizi cyane ndetse batekereza ko hari Yesaya nta bindi bintu ahanura kandi arabifite. Niba habaho umuhanuzi hano ibintu bibi donc inkuru mbi zidakwiye kumvikana wa mbere ni Yesaya. Abantu benshi baratekereza ko Yeremiya wagiye uhanura ibintu bibi na Ezekiel para n'abana. Yesaya ahanura 39 avuga ibintu bibi biteye ubwoba. Hanyuma igice cya 40 kugeza kuri 66 we ahanu donc igice cya mbere kugeza 39 ahanura urubanza. Bati Imana izabakubita kugeza ubwo nta muntu numwe wifuzaga kumva ibintu Yesaya avuga. Noneho we abona ukuntu Imana izakubita abaneka bica igihugu cyose kakigahinduka umwirare n'amatongo. Imana ikanamugirira ubuntu akabona nyuma y'imyaka myinshi ukuntu Imana izagaruka gacungura bari abantu. Noneho abarokore rero ko batajya biga Bibiliya ngo bashaka no gusoma ntibasoma igice cya mbere kugeza 39 biherera kuri 40. Habahesha amahoro. Nasomye ijambo ese narisomye hera kamarebe kuri bene Rekabo muri Yeremiya. Yeremiya. Pamfi bari abantu banejeje umutima wanjye. Uzi ukuntu bavuze kuko kibara abantu uzi ko nta muntu sindumva inkuru z'umuntu mbwira bene Rekabo ari muto. Nzibwirwa n'abantu mwese mukuze. Impamvu kubera iki Mungu ubu nitwagiye. Kandi rwose Imana itanga amahoro, Imana itanga buri kimwe cyose, kandi muri iki gihe reka nkubwira abantu ntibashaka no kuvunika. Ntabwo bashaka kuvunika. Timoteyo niko Pawulo yamubwiye ati nyaboneka mu minsi y'imperuka bari abantu bazabishakira ibihwanye n'irari ryabo cyane, kandi ni nako bimeze. Bene Rekabo n'abantu nasomye, reka tujye tubabwira aho twabisomye batazajya bagira ngo turabihimbye. Muri Yeremiya ibice 35 guhera hari niyo wahera ku murongo wa mbere, niyo wahera ku murongo wa mbere ugasoma inkuru za bene Rekabo. Abana b'abantu banze gutatira igihango bahawe n'ababyeyi ngo ntituzanywa ku nzoga. Umuntu dukurikiye nambabarire nashaka afate pause, twe twakabaye tuyifashe none aha, ariko wowe urakanda aho ngaho ufashe pause usome Yeremiya 35 wumve. Bene Rekabo uzi ko bari abantu bubaha amategeko y'umuryango kugeza ubwo Imana ibafata ikitegererezo igahagurutsa umuhanuzi. Ari iki? Ari amategeko y'umuryango. Baravuga n'abahanuzi baraza ati ni Imana ibivuze ati reka kiriya kintu cya Yeremiya na Bene Rekabo kirancanga. Uzi ko Yeremiya nawe agiye atazi ibyo ari byo. Imana amwe ngo wowe genda ugura inzoga ubashyire. Yeremiya ni umuhanuzi w'umusitari ku rwego rw'igihugu. Araza ati Uwiteka aravuze ati munywe. Barangije baranga. Arabati vuga uvuyeho. Twebwe kandi ntago ari ibintu bari barabwiwe n'Imana. Sibyo babibwiwe na basekuru na base, barababwira ati ntimuzigire mugira gute musoma ku nzoga. Nta kindi cyari bateye. Bene Rekabo yusomye amateka yabo ashaka ko barabanazire babikomona mu muryango. Isara babwira ati kugira ngo muzakorera Imana nta stress mufite, mutagira muzirinde kuba mwanywa igisinde se aho kiva kikagera. Yari discipline ishingiye ubundi ku ijambo ry'Imana, kuko ubundi nta mutambyi cyangwa umunaziri wemererwaga kunywa ibisindisha. Rero bakipinga icyo kintu ise arapfa ariko isezerano barigumana. Ntekereza nk'abara ndi Yeremiya harana no kujya namwe ntiwiteka we uranyoheje pe, kuko urumva umuntu agiye ari mu mwuka tuwiteka arambwiye ati mwakira inzoga muyinywe, ariko ngo aragira ngo amwigishe ukuntu abisiraheli ari babi batumva. Uyu munsi uzi ko uyu munsi hari abarokore wahanurira ngo banywe byeri bagataba bajya gufata imigabane. Urinda se uvuga ngo barabihanurira ubundi ntago ari ngombwa kubahanurira, ahubwo ni ngombwa kuzibereka. Uzibereka nushaka ubabwire ati nimwinywere nta kibazo teso. None si umuntu afate utuntu uzi tutemewe nka panashi mpora mbishwana n'abarokore benshi. Nkicara no mu rokore tujye kuganira nkatumiza igihe nikundira ka orange ka ufite ukuntu karyoshye mu kanwa. Ati mumpe panashi ngo baguhige panashi. Rwose nyene nicara no pasteur nkabona pasteur muri ADP ntabwo mvuza handi.
aragasomye ngo gafite ukuntu ngo gacurika inzoka ngo aka kantu nkamubaza nti se ko yanditseho ko irimo alcohol irimo gakeya ariko karimo ubundi wanyweye primus byose kari kimwe akambira ngo urumva ka panache none ikintu cyantangaje byaje gutuma mbikurikirana nsanga abantu bose batangiye banywa panache uyu munsi umaze kugera ku za mitsingi no hejuru yaho nyine turiho tuvuga bene reka ukuntu banze kuva ku izima sibyo kandi ari itegeko bahawe n'umuryango ariko biratunaniye kuguma ku izima ari itegeko twahawe na Mwuka Wera siko bimeze yego noneho Yeremiya y'ibice bitanu havuga abahanuzi babi n'abatambyi babi abahanuzi b'ibinyoma n'abatambyi babemereye ko biba yego sibyo cyangwa se abatambyi babi n'abahanuzi bakareka bagatamba uko biboneye ibyo bintu ko ari bibiri ariko nyamara bene rekabo ntibigeze bagira gute ntibigeze bateshuka ariko ibaze noneho n'umuhanuzi nka Yeremiya erega wenda umuhanuzi gafifi nka Pamfira ahaguhanuriye ibintu nk'ibyo ushaka kuvuga uti wanavangiwe ariko Yeremiya ntabwo wavuga ko Yeremiya yavangiwe kandi kuko nubwo Yeremiya yavangiwe ntabwo yari yavangiwe yari yabibwiwe n'Imana ahubwo agira ngo Imana imwereke ko hari abantu bahagaze ku mategeko bahawe n'abantu babo kandi bakaba bayahagazemo neza ariko yo ikaba yarabahaye amategeko ariko bakayatandukira nkana hari n'igihe Imana igeze yagera agahindura avuga ngo inka ntiyoberwa shebuja ndetse ntizishobora no kuyoberwa ahantu zitaha ariko ngo ubwoko bwanjye bwaranyibagiwe ibaze niba inka kandi koko narabibonye inka zimenya ahantu zitaha ikagenda iwacu twa dufite ihene yanyibuka ko yarankubitishije sinayibagiwe ninjye ziragiraga iyo yabaga itahaze mama iyo yavugaga yakundaga kuza suhuza bimwe by'abarokora avuga ati yeshatse imwe yewe ntuza uraho mu kagoroba ihene yahitaga ihebeba ubwo kugira ngo ivuge ko itahaze mama ati Pamfiri wiriwe iyo hene cyangwa nyamyibagirwa ariko yabaga yahaze mama turugaga iyo akagerera mu nzu ntivuge gusa nyine yamubona ikagera reaction nk'imwakira ariko ni gute umuntu arushka ubwenge n'ihene ahubwo ngiye mfite ikibazo Pamfiri muri no minsi nitutaba amaso amazi ntagakiri yayandi umuntu umwe ejo bundi nagiye kubona mbona avuze kuri sinibuka cano yabivugiyeho ngo ADPR muri no minsi iyo imeze neza ngo uruzitiro barukuyeho sibyo mbese ngira ryoshye ku buryo ngo uruzitiro barukuyeho ngo bakoze mpuzamahanga ngo ubu ngubu bavuga ubutumwa barajya hose ngo baririmbyi bagatumirwa ngo biriya ngo ni byiza nibyo ntabwo kuba bonyine ari byiza ariko se nibura baragenda nibo babigisha cyangwa nibo baza bigishijwe bakaza bahinduye nabo ntibabe nka bene rekabo ADPR si itorero ry'Imana abantu banyumve neza ni idini nk'ayandi yose ariko aya madini yose ukuntu yagiye avuka iyo wize amateka y'amadini usanga aragiye avuka neza ari Imana yashinze menshi hanyuma noneho byamara kuryoha bagata bashimuta rya torero bakarivana mu maboko y'Imana bakarigira iryabo nta nubwo riba rya Pamfiri ahubwo riterindira rya Satani araribohoza ni nako aya madini ya ADPR niko byagiye bigenda ariko itorero rya Kristo ryo ntawe uzigera rushimuta rya Kristo ryo amadini bazagenda bashimuta dore gitumye mvuga ibyo rero nuko ibi bintu byo kujya kubwiriza mu yandi madini mudahuje imico mudahuje imyizerere niba amadini duhuje imico duhuje n'imyizerere twakabaye dukora idini rimwe yego ariko kuba yego ntabe menshi ariko kuba tudahuje imico n'imyizerere nta mpamvu yo kugira ngo tujye kubwirizaho cyangwa abo baze kubwiriza iwacu kuko igituma ari ebyiri zitandukanye hano hakurya Remera rwose aho ruguru yawe hari insengero nyinshi ku buryo hari urusengero rumwe ngewe ndabizi n'ibintu byabaye mare kubera ukuntu zegeranye izi mikrofone zifite ukuntu zikururana abantu bari mu rusengero rumwe reka ne nahatsinda munangirikane
urusengero rwanjye kandi urusengero ruri inyuma gatoya bari bafite mikrofone zisa noneho muri Anglikani hano kwa Rutayisire baba bari nko kubwiriza handi ho bakaba bari gutera amakorasi mukabyumva iwanyu kubera ko mikrofone za hano muri runo rusengero babyita amarisiva tuno twuma dukurura amajwi tugahita twakira mikrofone za hare kumva urimo urabwiriza dusome muri Matayo hiryo gato wumva muri bafure zo mu rusengero rwanyu barimo baratera amakorasi baje kubimenya nyuma bamenye ko ari ikibazo cyuko bafite mikrofone zisa rero zivugira hose ibi bintu niba ari umurimo w'Imana ni gute insengero siga zimeze nk'utubari kuko utubari two ni business barareruye rero mureke twe kubeshyanya nta mukristo wa ADEPR akaba ujya kubwiriza mu yandi madini atandukanye imico na ADEPR kugira ngo byemere neza hari toro ryitwa ngo umuriro wa Pentecote sinzi meruka kumva babivuga nabi ndagikundira rero none arivuga nabi ririya nta mwa ADEPR usanzwe apfa kujya kubwiriza ngo bamwemerere oya narivuze nabi twabipfa nanjye twabipfa ncuze n'abantu baho bari yanigize bundi nibo nashaka kwigiramo ariko Imana kwera yari ifite undi mugambi nshakira kandi n'inshuti zanjye buriya nanjye ndabakunda urumva ni abantu b'umwihariko kandi bafite agakiza k'umwimerere urumva kandi batigeze bafata agakiza ka 2023 no kuvuga rero ngewe suko ngaye abantu bose basengera muri ADEPR mu yandi madini kuko ubu nkubwira mfite abangirikani b'inshuti zanjye sibyo ngiye nifite n'abakatolike noneho n'abakarismatike mfite n'abafere umwe yarambwiye ati ngewe ibi nabikuye ku mutwe kubera Imana ijwi ry'Imana urumva ibi nkura Imana irambwiye ati kuramo amaherena kuramo mashenete mbivanamo ubwo se wambwira ngo niyo mpamvu itorero ry'Imana riri hehe mwibanga ngo kandi kantu kamwe kigize kampaye inyigisho rimwe turimo duhunga umuntu yarirutse cyane ariko abayikubise ku nkotanyi tewe mugabo urajya hehe ati ndi kwihuta cyane inkotanyi zakufasha ki komine Ntongwe aramubaza ati se ko zafashe komine Ntongwe zafasha urugo rwawe nanjye rero kandi arizaguye maho niba satani nashimuta amadini abanyamadini bakora ibyo bashaka ariko ntawe umutima wawe uzawugumane kandi ukoresha ibyo Yesu ashaka njyewe ibyo kubwiriza mu madini impamvu ntigize mbikunda cyangwa ngo mbishyigikire suko bitari kuba ari byiza kuko na Paulo avuga ati ngera mu bagira iki nkaba umugira iki ngera nkagera hehe nkabuyu kuko ubwo yashaka kugira gute buretse gato icyo kintu hansobanurire mpumve Paulo impamvu we yabivugaga iyo yabageragamo yarabahinduraga sibyo ariko se biyo bagiye barabahindura cyangwa baza bahindutse urumva bakaza abagore bamaze iminsi bafite undi mugore bari kuramya hano mu Rwanda ntago natinya kubivuga nubwo nawe bavuza amazina reka nkubwire nawe iyo nkuru wayibonye wampaye ikiganiro reka nkwibwirira ibya Yesu urumva ngewe ndamya Yesu kuko niwe wankuye ahantu hakomeye barahari bari kuramya bavuga ngo ADEPR igiye kuzatwicisha ubukene n'iki none ngo Imana kuzana igihora dukije ariko disi ni naryo juru ntago ari Yesu kandi reka nkubwire ntago ari Yesu wabakije pe none se Pamfi n'umuceri sibyo kwera ko ntasenze ngo nkubone nkawubona nkwidumbukijemo nzahita mvuga nturakoze utanga umuceri ariko nimba nasenze nkaba nzi ko uwo muceri ari Yesu ugucishijemo sibyo nzahita mvuga nti Imana ishimwe yikoresheje Pamfiri akaba mpaye umuceri kandi ikindi cya gatatu Pamfi reka nkubwize ukuri njye naravuze ngakagakiza impamvu mukavuga ku munwa ntagahari nuko mumvuga ko mwagaherewe ubuntu ariko iyo bamenye agaciro njyewe ndashima Yesu njye yongeye gushima Yesu ndavuga ndashima Yesu wamenye amaraso hanyuma nkabona agakiza ku buntu iyo ubanje kuvuga ko yamenye amaraso uhita wumva ko agakiza gafite agaciro ujya kubona umuntu yabatijwe ndashima Yesu wamaye agakiza ku buntu sibyo nibyo koko ashobora kuba hari ibyo yaretse ariko ashimye Yesu wamuhaye agakiza Yesu ntarumva naguye naratangira za ntambara ndashima Yesu wamuhaye agakiza n'uwa 2000 n'uwatangiye cyane ndashima Yesu wamuhaye agakiza kandi agakiza gafite iyakogu sibyo ntagara kumudendezo nkuko abantu bose bavuga ngo ni umunezero nibyo koko muri indani gutya ni mu mudendezo ariko hanze umuntu ufite agakiza nta mudendezo afite hari ibintu wimirirwaho hari ibintu udakozaho imitwe y'intoki njye narababwiye ngo ukuntu nteye n'amavuta mba nayasengeye nitinyira
kongera gusubira hariya iyo wavuye urumva mu gihe njya kubona ariko ntabwo bakiza kugutera Mari. ndaguha ibihamya byinshi urumva mu gihe njya kubona nkabona umuntu w'umurokore ejo bundi hari uwo nabonye w'umuririmbyi mbona afashe karabira ku bisego gutya nkubiswe amaso arambwira ngo erega iminwe bayumye ntizahora yuma ntabwo yareka kuma izuma mpaka bayicanye none se reka nkubwize ukuri umuntu ufite agakiza sibyo hari ibintu areka singiye kukubeshya hari ibintu areka ingendo irahinduka imyambarire irahinduka indoro irahinduka kandi ntagahinduka ku mubiri gusa n'indani mu mutima agira gute arahinduka hari abantu bitwaza ngo rwose ngo rwose ngo mu mutima ngo harera ngo nta rubanza mfite nta muntu n'umwe udafite urubanza ugihumeka urubanza iryo jambo narisobanukiwe muri 2004 oya 2006 nagiye muri stade Gacaca y'iwacu yaberaga muri stade ninjiye muri stade ya Muhanga yuzuye abantu ariko ntawe uvuga habe ku buryo bya bindi ibaze ko umuntu avuga bo mwese bakamwumva kubera ituze rihari nahise nsubiza ubwenge nyuma nibuka muri 94 nari mutoya ariko ubwenge bwanjye bwarakoraga nibutsa kavuyo k'abantu bambaye amashara niki nibutsa ndavuga ni abantu birwaga bica abantu kuriya bari bazi ko azakira akaba umunsi umeze nk'uyu njya nibuka ko muri Gacaca niyo umuntu akuvugaga mu izina gusa nyine atakushinziza ibyaha niki gusa akavuga ati rwose mubaze Pamphile n'umugabo gwaguruka byaramunaniraga hano yice kubavuze Pamphile muri Gacaca rogwaguruka byakunaniraga nibwo nashize ubwenge kugiye numva uburemere bw'iryo jambo bivuga ngo ntago umutima uncira urubanza ntago umunsi urubanza uragera ahubwo se umuntu utagira umutima umucira urubanza bari muzima baba barapfuye ugakora ikintu kibi ngo nta mutima uncira urubanza nuko nyine umwuka wera niwe akabaye gushinza icyo kintu akubwira ati hari umunsi w'urubanza ntukongere none ntawe ufite umeze nk'inyamaswa zose zino zitagira umutima ucira urubanza njya mbwira abantu baduteze amatwi kuri Beura uwashyingiwe musome inzandiko za Pawulo yagiye yandikira Timoteyo abakorinto yagiye abahugura abaha imyitwarire y'umukristo sibyo ngewe rero reka nkubwize ukuri uretse n'izo nzandiko za Pawulo ngewe na mwuka wera ubwe mu Pentecote nyirizina amuha uko yitwara kandi akamuha uko agenda nta nubwo buriya hari ukuntu abantu bagira batya bakavuga bati ibi bintu birakabije ntago rwose ukabona ko udafite agakiza gakabya nushaka ukareke niba uri mu gakiza gakabye niba uri mu bupagani ubukabye kuko muri Yesu nta biraringaniye haba nta balance gutya oya bibe byuzuye bimeze neza urakijijwe cyangwa ntukijijwe ukorera Imana cyangwa ukora Satani agakiza ko ku mubiri katari no ku mutima kandi winyereka kari ku mutima katari ku mubiri uko niko kuri hanyuma basoma Bibiliya ndashaka kubibutsa akantu bitonde Bibiliya wayisoma umwaka umwe ukaberangije usoma ibice bitatu kuri buri munsi itangira igice cya mbere n'icya kane n'icya gatatu ubisomye ugasoma gutyo ejo 4 5 6 umwaka ujya gushira Bibiliya uyirangije ariko ndashaka kuburira abantu ni musoma Bibiliya zanditse nk'iyo ngiyo ufite apane zibere zo muri telefone izibere zo muri telefone uko iminsi ishira barimo barazihindura mwe mutabizi ukajya gusoma umurongo asanga ntawe ugihari bawukuyemo ukajya kure ugasanga umurongo umwe banawuhinduye uko wavugaga hari asiko hano uvuga bantu mukoresha Bibiliya zo muri telefone ni byiza kuyikoresha ariko unafite iyi ntoki wenda iyo muri telefone ukayikoresha nk'urugero gusakisha nk'ijambo utari kumenya neza ahantu riri kuyange gufashe kwihutisha mu gushaka ariko musome Bibiliya z'intoki na cyane ko mu gihe kizaza muzazibura ibi mutagira ngo ni kubatera ubwoba muzazibura ariko basigirizo muri telefone ariko bajye bazapudetinga buri munsi dushiduke twatunze musiduke Bibiliya ufite itakira ijambo ry'Imana kuko iby'agakiza byinshi bazabikuvaniramo n'ibyo kwitondera bazabivanamo kandi byaratangiye abantu mujye mucunga amabibiliya mufite muri ko imirongo icyuzuye nunasoma Bibiliya muri telefone unasome muri Bibiliya y'intoki ureko bihura
biratangaje kandi abazanditse rwose ama software ya Bibiliya z'ikinyarwanda zanditswe n'abanyarwanda ariko niba navuga ngo n'abazungu simbizi abakoresha ikoranabuhanga baranayihinduta batazi nawe wayanditse numenye igihe bayihinduriye. Rero abantu mukunde gusoma Bibiliya muzamenye kuri kandi kuri kuzababatura, ariko kandi mwibuke Bibiliya zanditse n'intoki muzibike kure, mu gihe kizaza muzabyumva zitakiri boneka. Maze iminsi mbwira abantu ngo uko imyaka ishira ni ku rugamba rwiyongera. Abantu batubeshya ngo turi kwinjira mu mwaka ukajya kumva ngo noneho ejo bundi nabonye bariho bahanura ngo ibyo wabuze mu mwaka wa 2023 bishyikire muri 24, kandi ijambo rimbwira ngo ishyano rizakurwa n'irindi shyano. Siko bimeze mu minsi y'imperuka. Rero se ubwo ni ishyano nzaba nakira ko ibyo nabuze mu mwaka ushize ngo ndabisingira muri 2024. Ntago bari kubwira abantu uko bimeze kose Yesu ubwo agiye kuza nibwo ibintu bikomeye. Inyigisho z'ibinyoma zo kutabwira abantu kwihana no gukiranuka, urumva, ahubwo bariho barababwira uko byagenda kose Yesu agomba kubagirira neza. Kandi ibyo abantu bazerera mu madini, reka nkubwire, ni ADEPR yapfiriye, ntago ngiye kukubeshya. Ntago reka twe kubica ku ruhande. Hari umu bishop umwe, ntago ndi bumuvuge kuko ku mpamvu ze yari umupasiteri muri ADEPR, ndamuzi. Nta mukristo mu cyumba yayoboraga winjiraga bambaye ihirena, yambaye umukufi, yambaye ibikomo ku maboko, ntibyashobokaga. Ibi nibyo numvisha avuga turi mu rusengero. Ravuga ati iyo ni inzoka wambaye, ngiye mu mwuka mbona uwo mukufi wambaye n'inzoka. Ngiye mu mwuka kandi koko yanabigusobanura kukubwira ingaruka byazanye ku buzima bwawe, kuko tugasanga ni ibintu niba mujya ngo ndababeshya abantu bari muhanga ni mugende igaho ku rusengero rwa ADEPR ya Gahogo, mucukure tuwarete yahishaje, habaho tuwarete bahepfo abantu bakuru mvuga ibe barabizi, tuwarete yaho yashyera, muyicukure muzarebe imikufi ya zahabu n'ibindi bintu by'imirimo y'abagore muzasangamo, kuko umugabo yari yuzuye umwuka wera. Mari yari yuzuye umwuka wera. Nese amaze gushinga idini byagenze bite? Uzi ikintu yakoze? Yaravuze ngo ni mugumu uko mwari mu n'umugihamagarwa. Niba statement yakoze agaze ku ruhimbi, niba arahamagaye wambaye amapantaro yagumane, niba arahamagaye wambaye ufite imisatsi ngo yigumane, ntago ari cyo Paul avugaga. Abantu barimo baragura kuri ijambo ry'Imana. Niyo mpamvu nyine yageze yarajyashinga idini, ahita abwira abantu ati niba imyumvire yo muri 50 yavugaga ngo ADEPR ni senkane ko Pentecote aricyo bivuga, ati imyumvire abantu muri 50 mu byihorere nyine, niba arahamagaye ufite imisatsi ku mutwe yigumane, bwari uburyo bw'imwe kugira ngo hasohoze ibyo Paul avuze, aravuga ngo bazirehereza abigisha bahuye n'irari ryabo. Yego rwose siko bimeze se. Aragenda rwose ibintu byose yaziraga arabiziribura. Yewe ariko ntago bizira, ntago bavuga ko bigeze bizira. Aho wamubaza ngo kera wari umeze gute, akenshi arimo n'abatatiye kuba ko bwarubujije. Noneho hari ukuntu umuntu agira atya yabona amaze kubizirura kandi byaziraga agahita ashaka kubifana. Ngewe nta budake basumuta, nimbona naguye, ntago nzavuga ngo buriya ngo biriya byaraziruwe, nzavuga ni naguye, ahubwo ni mu nsengero, aho kugira ngo ufane wowe kubw'umwuka wera wavuga ko waguye, bo ntibagwa. Reka nkubwire itangiro ryabyo. Wenda ngiye nta mwana w'umukobwa ngira, ariko nzamubyara tu kubera kose kuko Imana mbye kizampa abana kandi benshi, nzamubyara. Ariko uzagende mu ngo z'abarokore, even n'abapasiteri muri ADEPR, uri kuna abana babo basutse bano batoya. Aho ya batoya kubasuka ni ikosa rikomeye, ariko hari urugero umwana ageramo Pamfi, ukaba utamukimubwira ngo caha uwo nguwo we ibyaha bye biramureba, ntabwo bikureba kuko ni mukuru. Batoya rwose ni mukuru we aragoma, abafitanye urubanza rwe n'Imana, ariko aba bana bato ugasanga Pamfili ni pasiteri, umugore we ni mudiyakoni, ariko abana be kuva ku myaka 2 kugeza ku myaka 8 bose barasutse. Oya ariko bihorere. Ubundi se reka nkubaze Pamfi, ko twuzuye isi twese niko tuzajya mu ijuru, ko twuzuye amadini twese tuzajya mu ijuru, buri wese afite tageti y'icyamujyanye mu idini, buri wese afite mu mutwe rero Mariya tageti y'icyatumye ashinga idini cyane. Nk'urugero nawe urambwira humura, nk'urugero nashinze idini nshaka kashi, wishakira amafaranga, ibyo none surambwira ngo njye kukubwira uko witwara ninkwirukana n'induzama amafaranga, n'induzayama. Ndakubwira ngo ino kuri icyambe no gutura kandi ugatura ufite umutima umenetse, bakubwira ko ubwo nta n'icyaha ufite rwose kandi utanga menshi burya bari n'umukiranutsi.
niko afatwa muri iki gihe ariko ya mbere igoye uyu munsi muri ADEPR basigaye bakora ku mihigo y'amaturo kandi iyo wagejeje hasigaye ushaka kuyakoresha ibyo ushaka ariko wowe ushobora kuba ubizi kuko uri umunyedini uribamo ngewe ibyo ntabyo nzi icyambere ibyo nta nubwo binandeba urumva icyambere umuntu yahigaga umuhigo avuga ati ndumva nshaka ko abantu bagarukira Yesu ndumva ko nshaka gutunga abakristo bakijijwe ndumva twavuna abantu bakaba ariko ejo bundi nagiye hano bari babatije ngiyeyo numva umudiyakona cyashye umukobwa wari wabatijwe umunsi ngo ndebere ukuntu wiyogoshesheje ngo nk'inyogoshaki mayibowe umukristo arangije aramureba aramubwira ngo mwigeze mutubwira uko tuziyogoshesha se arangije arampamagara ngo wenda mama ngo mbabare umbwire uyu mukobwa amwigisha uko yiyogoshesha ugiye kumwana mu igice se wowe umva se ndangije ndamureba ndamubwira ikosa rifite mwebwe kera umukristo yabatizwaga yarabwiwe ibyo kwambara uko bimeze yarabwiwe uko agomba kwitwara uko aziyogoshesha uko azikwiza none umupfa kuba mwamubwiye ngo aze mwamubaza mwakumva hari na bike yatsinze mugahita mubatiza ariko kera baranagenzuraga mpaka no mu rugo kukureba kukijijwe siko bimeze kera rwose watsindaga bira bizamini byabo ariko ukabura ubuhamya ntibakubatiza reka nkubwize ukuri Pamfi nubwo nabivuze n'abanyamadini bamwe nyedini bo muri ADEPR bakabifata ntayo mu bintu byatumye itorero ryacu ribamo ibintu by'umugayo byinshi n'ukuzirura ibizira yego kera twaziraga ikintu kizira no kukinjiza bikaba ikibazo nta mukristo cyangwa se nta umuririmbyi uyu nguyu wakandagiraga no ku ruhimbi cyaraziraga kugira umwanda mu mutwe umwuka wera yarakurondoraga ariko nawe ibyo bintu nabizi ndabizi cyane rega ngewe buriya zuko ngewe hari iminsi najyaga niga muri primaire kuko aribwo natangiye kuzura umwuka wera najyaga ntinda koga nkamara nk'iminsi nk'ibiri urabizi utwana tw'uduntu dukunda koga 3 umwuka wera kambira ati nzigendera ntabwo nabana n'uwo mwanda wawe nkabyuka njya kwiyuhagira mumbeho nkatitira nkabwira umwuka wera ariko ibi nabyo ni ikindi kibazo oya hari abantu bazi neza yuko twe dutega ibitambaro n'ubu ngikuyemo nta mwanda uba hari abantu bazi ko ari uguhisha umwanda cyangwa se ari ubuturage umwuka wera yakubwiraga ati ufite umwanda mu mutwe ukabuzi ko ugomba gutunga umusatsi ufite isuku ariko utahagarara no ku ruhimbi utateze igitambaro kizira ari mwuka wera wabishinze abapantekote ariko ubu ngubu bari ndavuga ngo baribohoye uduhere utututa mu mutwe udusuko mu mutwe noneho n'intego rero zabo inyinshi ni za kidayimoni warabibonye ko harimo umuntu usigaye utega igitama ukagira ngo ni inzu bamuteretse ku mutwe ukagira ngo ni byose ni ubwibone gusa no kutagitega kuko nacyo cyuzuye iki ubwibone njyewe hari ukuntu njyewe njya mbona abantu reka nkubwire Pamfi njye mbona umupantekote nyawe muri make ariko mari yarabaye umuturage bamwita umuturage iyo nkureba mbona nawe waba umuhanuzi w'ubwoba pe uri muri babahanuzi Imana ashaka kubwira ibintu bikomeye agatinya kubivuga ngo oya ntabwo nabitinya icyambere cyo nk'urugero Pamfi Imana iherutse kumbwira ngo abanyamadini niba bagiye kwinjiza ibizira abakristo niba be maso guki abanyamadini bagiye kwinjiza ibizira abakristo niba be maso bivuge ngo iki niba yaravuze amadini sinzi ngo ni iryande hari erega bavuga amadini na bwa bundi bwaje bukorera satani nabwo bugahita bwikira mu madini wapi buriya sinjyana na bubara buriya budini bwaje buri kuri fondasiyo ya satani oya ariya sinyabara ariya naya gihenomu n'ubundi ahubwo ngiye mbambwira babandi bahoze bakiranuka bakaba baraziri nk'ubu nari umudive uzi ko kera nyiri umudive turi mu cyaro cyaziraga yuko tudefiriza twambara pasura twambara amaherena mbese amapantaro ntago yari yemewe yego ndabizi nabaye igitwa imyaka 6 ngewe nabaye mudive sibyo ibyo bintu twari byitwaga iby'abapagani abangirikani ababatista abadodiye niba ari abadodiye abasambre dodiye abo narinzi kera
ubwo rero iyo ndi kuvuga simba mvuga babandi bagiye gukura za mbaraga iriya sibyo ntibahari se nyine kandi benshi baranakomeye kandi none se pasiteri kazi yazikuye si yo yazikuye umwe kujyanye kuzimu imwe wanjyanye kuzimu so no ubwo rero nimvuga nusengera ahita avuga ngo ubuse none waraho kuntu ibiziri iyo bigiye kuza bita bihera muri ADPR bigahita bikubita wenda nko muri ririya dini muzi wenda risanzwe rizwi ko rivuga ijambo ry'Imana muri bwa budini bukorera satani ntibanahakandagire mwese mugahita muvuga ati turigira hari abatinjije ibiziri none se kandi ariho baba kandi ariho bibera ni nko guhungira ubwayo mu kigoni ni ukuvuga rero iyo nivugiye gutyo mba mvuze babandi bahoze bakiranuka ese ubwo Imana yakubwiye ngo bagiye kwinjiza ibizira gute ibizira sinzi byari byo umubare wabyo sinkuzi gusa abanyamadini bagiye kwinjiza ibizira abakristo ni babe maso kandi bazabiramya abatazaba maso ni n'ubwoko bw'ibizira bishobora no kuramywa noneho mbutse ko kuramya ntabwo ari ukubarara hasi upfukamye harimo abarakora bagira imyumvire ivuga ngo sinapfukamira umuntu murishoka ko Bibiliya yemera ko apfukamira umuntu ku mpamvu y'icyubahiro kibi no kumuramya tuzaba amaso gute ubu se reka nkubaze Pamfi ngiye kuguha urugero ibintu byose batangaje mu rusengero cyangwa batangaje public byose uhita ushyira mu bikorwa cyangwa urabanza ugasenga none se harimo n'abadasenga niba wowe ubanza gusenga hari n'abadasenga kuko byatangajwe n'umuntu ukomeye hari n'ibyo ntirirwa nsengera ko numva ntabyemeye nyine utanabyemeye ubona ko ari n'amakosa ariko hari bumva ati ubwo ari Pamfile wabitangaje ntabwo byaba bibi nta kibazo nabyo uzi se yego bibaho rero bivuze ngo hari amatangazo mashya amadini agiye gutangaza hari ibintu bizajya bibaho simvuze ngo ni amatangazo ndavuze ngo amadini menshi agiye kwinjiza ibizira abakristo ni babe maso kandi amadini tuvuze namwe mazima amwe yagaragara nk'amazima utazabona ikizira cinjiye iwanyu ugahita uvuga ati wapereka mungeraho batarabitangaza kandi aho ngaho niho icumbi ryabyo biri niho byaje bituruka kandi reka nkubwire Pamfi ubu ukuntu nabonye ukuntu satani akora sibyo ntashobora gutuma abantu be bababara nk'urugero ngo bigaragarira abantu ahora abaha ibintu binejeje amaso y'abantu dusiripurize dutunguranye ako Imana ndashaka ko ari umwana nzabahuza tugakorana ikiganiro n'umwana w'umukobwa umupasiteri amusengeye amusize amavuta mu gahanga ahita amujyana ikuzimu noneho hari ibintu byinshi muvuga mukabihuza hari nk'icyo kintu uvuze ubushize mu kiganiro twakoze ejo bundi yaravuze ngo mu bushobozi bari bamuhaye ubushobozi bwo kuzajya akoresha inkoni zino nkoni ubona baha abashumba basengewe zitinya kube noneho ngiriya nkoni yaba ashaka ntayigendane akayigendana ahindutse impeta urumva ikintu kivuze fata rero ukuntu rungana yari afite ubusogo bwo guhita ihinduka impeta akayambara ku gatoki ariko mu by'ukuri ariya nkoni hanyuma aravuga ngo bari babahaye ubutware mu ishuri yagomba kwigamo ikuzimu ariko kuzimu naramuka aguhaye ubutunzi hari igihe kizakigira bagahita babukwambura ukongera ugakena cyane kugira ngo ugaruke kwa pasiteri kandi none ugaruka kwa pasiteri aguha ibindi byinshi abantu batakurikiye uyu mupasiteri batavuga atari gushaka uko umupasiteri afite amavuta reba Pamfile yari yahombye byadogereye none pasiteri amusengera birongeye birabaye nibwo yambwiye ikintu gikomeye arambwira ngo mu badayimoni barababwiye ko babahaga ubutware bwo kurondora umuntu no kumenya ibizakubaho ejo bundi kugira ngo bagira gute bakwatarakitinga mu kinyarwanda n'ikira bakureshye nk'ubu umuntu akubwira ati Imana igukureho impanuka kandi mu by'ukuri si Imana ikuyeho ni abadayimoni bayiteguye ariko barabiretse kugira ngo bizere noneho bazayigukoresha ubone ko Pamfile ari umunyamavuta ariko ntikwice wibwire ko ni nabwo murambwira abantu nkababwira dufite abadeperi benshi batagira ingano kandi banakuze we ngo bagiye bahanurwa n'abasazi ngo ngiye ngo umusazi ngo twawe arampanurira kandi ko ibintu yamuhanurije akabyubakiraho ubuzima uwo mukobwa rero we nawe yaza kugerageza agasara yari afite umudayimoni n'umugore bagendanaga ari we wamubwiraga ibigiye kuba byose
ariko naramubonye ku kiganiro cyawe. Iki kintu rero cyantangaje cyatumye numva nshaka ko nzabahuza. Mwese mwajyaga kuzimu atari umushake, atari amafaranga bagiye kuzana, kuko hari abajyayo bagiye kuzana amafaranga bakanayarya. Uzi pasiteri yigeze ambwira akantu, arambwira ati rero kankubwira wa mugore uri gukina, ariko nge nta mikino ubu ngubu mfite. Atubuza uyu muvandimwe uri ahanga ko ntemerewe no kumuhitike, ibya Satani nibyo koko arabitanga. Kandi noneho ikikwereka ko murumuna we ni umuvandimwe we, niba ari murumuna we, niba ari na wijya kumbaza byinshi. Ibyo ni umuvandimwe, sinzi uburyo sinamurebaga neza uwo ari we, sinemerewe kumuhitike, ariko ukabona abandi ari kuyabaha. Kandi nawe yarazi guhaga. Nawe yaraguhaga amafaranga. Ngewe se ntabwo uzi ko twatonganiye inote y'1,000, akambuma ngo nzapfa natunze n'igiceri c'10. N'ubu ntacyo ufite se? Oya, none se ntabwo uzi ko nasengewe. Narasengewe, ariko koko ntayo natungaga, ayo nakoreraga yose nayarazaga mu isafuriya, mu bindi nsindarana amafaranga. Niba sinakubwira ngo naravuga ngo zipime zose, ariko sinyura amafaranga. Gusa nari maze kubona ko hari utuntu tw'utubaraga tw'abadayimoni dushaka tuba tungendaho. None se ukoreye amafaranga, uretse kuba uvuga ngo ejo nzishyura nyirinzu, nimara kumwishyura ndi nzajya nkora, sinzajya nyararana. Aho kugira ngo nyararane ndagura umwenda kandi nkufite. Uzarinda upfa udatunze n'igiceri c'10. Niko yambwiye ngo nintumvira ibyo ambwiye. None se uko ntabyumviye, cyakora Imana yarantabaye. Hari ukuntu abamwe baransetse, abo twaturanye, abanzi kera, abandi batese koko bira bintu byabayeho. Ndagira ngo mbamenyeshe yuko nge ntago nari kureka gusuka nta mpamvu. Ntabwo nari kureka Pamfi. Nibwo nari ntangiye kurya kandi nagize ibyago biba ntarahaga. Urumva? Ni ukuvuga ngo rero abarokore icyo kintu bo bari bakifiteho ibanga. Ntabwo babikoraga, ntibasukaga, ntibadefirizaga, ndetse ikindi cya kabiri ntabwo bajarajaraga mu madini. Uzi ko rigijarajara Mariya bura n'ubyo nashatse kukubwiraho gikomeye. Byoroheye intama imwe isega imwe kwituma intama 100 ikazikuzanira, ariko bigoye intama 100 kuzituma isega imwe ngije kuyikuzanira. Yesu yabuzaga abigishwa be kwivanga n'abafarisayo. Yarabwira ngo mwirinde umusemburo. Umusemburo rero ni kamere. Mwirinde umusemburo w'abafarisayo. Mukanya ati mugire ubwenge, mbatumye nk'intama mu masega. Mugire ubwenge nk'ubw'inzoka. Ukumva njye numva barokora tabongera kandi kantu ngo nimugire ubumara nk'ubwayo. Ibyo ntajye Yesu wabivuze. Nimwe mubyongeraho yavuze ngo mugire ubwenge nk'ubw'inzoka, kuko buri inzoka niyo nyamaswa ya mbere izubwenge kuruta izindi. Ntabwo abantu benshi babyumva, ariko buri inzoka ni nyabwenge ku rwego ruhambaye. Icyakora ubwenge bwayo bungana n'ubugome igira. Nicyo kibazo cyayo. Rero ukumva Yesu arimo ababuza. Uzarebe aba bakristo nk'ubu twicaranye mu cyumba, ngiye mu mwuka ndakurondoye ngo wenda kuko ngo wepiye, kuko wadefirije ko wagize gute, ngo umwuka aramwe ngo ihano bwibone, kandi koko gusanga urabufite nabwo bwaguteye gukora ibyo bintu. Uyu mupamfiri kurondoye ubwibone aragihagara mu rusengero rwa apotere Asumuta ntabadakeba. Abantu baho bose noneho niba bikuruta umwe yahoza arondora, ariko aravuga tuwiteka ramwe ngo arablessinze arabazamu ngo mwese uyu mwaka ngushize ngo Uwiteka ni babiri mutabonye ngo mubibonye nguje ngo Imana ibagiriye neza. Uhita wibaza niba Uwiteka babaye babiri. Oya nibyo ugomba kubabwira, kubera ko wagiye kuri target, sibyo? Sa amafaranga sa kujyanye ubundi. Ugomba gukora amafaranga. Ari pastor umwe twavuganiriye arambwira, ndamaza ni nyakuba pastor mukuru muna ADEPR rwose ufite izina rikomeye. Arangije arambwira ati ngiye nta namwe najya kwantuza nta 500. Angahe? 500. Ni menshi rero kuyabona. Ati wanyu mwayama. Ntabwo mwayamuhanye. Undi arambwira ngo ahitamo n'urugero, arambwira ati ntubana ntuza pastor ntuza basa n'ADEPR arambwiraga uzareba inzu yujoje hari hakurya, sintuza sa apotre nuzo yimuhaye. Tuza kujya kubwiriza yo gute ko mutayaduha mwebwe. Nose niba umuntu yaraje gushaka amafaranga agomba kuyabona. Yeremiya 49
3:2 ubushize narahavuze nitwasoma ahari abantu bazi yuko hadahari na handi narahavuze bahita bambwira ngo havugaga ubwanwa Yeremiya 49:3:2 havuga ngo iki ndashyira kure kugira ngo ndebe ese urwaye amaso atuma usomera kure ubona nyabyiringira ngiye watuma nsomera ibiri hafi gusa kandi ingamiya zabo zizajyanwa n'amatungo yabo atabarika azaba iminyago nanjye nzabatataniriza mu birere byose abiyogoshesha ingohe abagira gute abiyogoshesha ingohe z'umusatsi wabo umuntu abifata uko abyumva ni akazi ka ubundi se nababwiye ubundi reka nkubwire rero narakubwiye ngo mu isi ya mbere harokotse Nowa n'umuryango we Imana igirira impuhwe Nowa imurokorera umuryango we naho byerekana ko abana ba Nowa barabakiranutsi naho nabisomye oya Bibiliya bivuga ko bakiranuka yego Nowa yego n'urubyaro rwe ariko mbona bo ahubwo kwa Loti niho Bibiliya igaragaza ko bene Loti nabo barabapagani nk'abandi ariko kwa Loti harukukamo abantu 8 nako kwa Nowa barokara ari abantu 8 n'abagore babo yego sibyo noneho Imana irokora umuryango gusa w'abantu 8 sibyo irimbura isi yose naga ari igihugu irimbura isi yego irokora abantu 8 mu isi yose none twebwe yanatanze Yesu nge nacyo kintu kintera ubwoba bari Mariya wahoze uvuga ngo ibyo abantu bajya mu ijuru mpita nibuka ko abantu bahagurutse mu Egiputa Mose ari kumwe nabo abagabo yabaza abagabo 600 hagezeyo 2 gusa Ikanani hahagurutse 600 hagerayo 2 Kalebu na Yesu ese ubundi ikintu cyatuma noneho Imana itugirira impuhwe ku buryo yavuga ati reka mbagirire impuhwe n'iki Yesu wabambwe ku musaraba akamena amaraso tukaturi kwikora ibyo dushaka uyu munsi biragoye kuko ntekereza ko twebwe Imana nijya kuducira urubanza izaducisha mu tunyunguruzo twinshi kubera impamvu ki dufite ibitabo by'amateka yuko Imana abanye n'Abisiraheli Imana iduha Yesu Yohana yaranditse aravuga ngo twumvishe twabonye intoki zacu zikamukoraho ntabwo ari igihimbano iyi Mana na hano iwacu mu Rwanda yagiye duha fact zifatika wenda nk'iyo babwiye ngo wagiye kuzimu bagira ngo wenda ni blague ariko se urababeshye n'abandi bantu bose baca hano kuri bero barababeshya se na beura gusana n'ahandi bajya baca ibi niyo mushaka kuzemera Imana ko mwagiye kuzimu okay mugire urugendo rwiza mugende mugereyo ariko ndabahamiriza ko nimujya muri ijana ashaka kuzagaruka umwe abandi ntibaveyo uzobo buhamya njya kubutanga kuri beura ubundi ngiye numvaga kubutanga atari ngombwa nzajya mbwira umuntu gutya ku giti cye mwahuye umuntu arabatizwa ku rusengero umuntu arangije aramwegera amubwira ati rero uzirinde uriya mugore wowe ajyana abantu ikuzimu kandi ikindi cya kabiri ni n'umurozi buriya birazwi kuroga mva nyine ikintu yamubwiye none abibwira umuntu unzi nkiri mutoya mpamba mama nshaka nsuka nanabireka aziho ubuhamya bwanjye n'impamvu yatumye kuko ntago nabuhaye abaturanyi bose ngo mbahere ku murongo mbabwire uwambaza agati ni kubera iki wabiretse ese no kubera barokore nkumva bimbwiye nibura mfite gahinda kuko nikoreye agataro cyangwa mbayeho nabi nahitaga mwegera nkamubwira impamvu ariko hari uwo mwahuraga ngo ko Mana yanjye ngo ariko barokore niba biwe ngo reba ukuntu bashutse umugore akaba yikoreye agataro atari ko Mana we uwo ngo urumva ntago wafata igihe cyo kujya kumwigisha no kumubwira ibyo wavuyemo bakimara kumubwira gutyo mudamu yumva arababaye ahita azaranyegera arambwira ati ese aba bantu nuko bateye aravuga ngo urumurozi barambwira ngo urumurozi ndakuyobewe nyobeye ko wasukaga nyobeye n'ubuhamya bwawe bw'ukuntu wasufite umukara kandi abona abarokora azishanga ndangiye ndavuga ni noneho ubu buhamya ntago ndi bubutange gutya hano ngiye kubutanga public ntazagira umuntu wongera kubazanya ngo ese ibi ni ibiki kuko hari igihe nigeze njya gusenga maze kwinjira mu rusengero
aho kugira ngo bafashwe mbona intebe nicayeho barayigose bakubita izindi ruhande batokesha abadayimoni noneho warahuritse umuntu umwe araza aranyongorera w'inshuti yanjye twasenganaga aterega ube maso bari kuvuga ko ari we winjiza imyuka mibi ndanje ndavuga ntiye ndangije nsa n'ushaka gucika mu rusengero mvuga njya ahandi batanzi nifashirizwe nabo bafashwe noneho wa mama nakubwiye wansengeye yari umukozi w'Imana hano mu Biryogo urumva ni arangije turabiganira ndangije arambwira ati wabutsinzwe ati ahubwo iyo bigenze gutyo uza cyane sibyo uza cyane ukanasenga cyane nibwo Satani atsindwa ntubuse koko nzabishobora yitwa Mama Kwizera ubu nzabishobora nkumva umuntu harimo agahinda harimo noneho rero bivuga ngo iki rero abantu babyemera batabyemera nukuri kwisumba byose abantu bose binjije ibizira bakabyinjiza mu bantu b'Imana kandi biri mu bantu b'Imana cyane cyane mu gitsina gore nta musore wisigarabero nta musore witukuza cyangwa nashaka abana nawe mu mutwe babyaragiye ushobora kuba utisize rabero ariko ugasoma umugore wawe yayisize siko bimeze se numva ngo barasomana n'abakobwa numva ngo barasomana kandi kera naziraga urumva byose ni hahandi rero none se niba warinjije iyo rabiro ngiye narayiboneye kuzimu nkaba nkubona uyiririmbana ku ruhimbi ubundi uzambwira ko atari mwe mwateje akagedini ni ikibazo kandi kitoroshye ngewe nzi neza ko Pentecote ya kera nta nubwo wahagararaga ku ruhimbi narangaje mu mutwe uri umukobwa cyangwa uri umudamu ibyo bintu byabagaho ku ruhimbi ntabwo abantu bazi umumaro cyangwa agaciro k'igitambaro mu maso y'Imana ariko muzasome Bibiliya muzasanga bivuga ngo mujye mwambara igitambaro nk'ikimenyetso cyo kuganuka kw'abamarayika none ko batabikora ntabwo abantu bumva icyo kintu hari umuntu duherutse kuganira kandi umupasiteri rwose namukunda mbona ari umwana mwiza ariko arambwira ngo ntabwo igitambaro rega baramuzi icyo gisobanura ngo igitambaro ngo ntabwo gisobanura ibyo mwigisha ndabwira okay dusobanura ibyo Paulo yewe yigishaga aravuga ngo igitambaro ni ikimenyetso cy'uko umuntu niba ngo afite umugabo niba ngo afite ikiyambwiye iki numva ni ibintu bidahuye n'ibya Bibiliya numva ni ibintu bitanafite ubwenge nibuze hari igihe umuntu akubwira ibintu ukasanga sijya Bibiliya ko nibuze birimo n'akenge abantu nibitonde niba ikintu Bibiliya yakivuze kandi kakivuga rimwe kakivuga kabiri mukitonde nimutakitwareka mu bitege cyangwa mu byihorere Paulo yaravuze ngo mujye muhanura siko bimeze umugore ntagahanura adatwikiriye umutwe Pamfi kuririmba ni iki icyo kibazo nta kibazo umuntu uwo wese nta nubwo yemererwa gusenga no gusenga ntibyemewe none uhagaze ku ruhimbi udateze igitambaro mwaribohoye ikindi cya kabiri Pamfi none si ugiye gusohora indirimbo nibwo ubukwiye kurangaza umutwe kuko ugiye kujya public kintu bisobanurire mare abantu bashaka babyumve cyangwa babyihorere Kanani yatashywe n'abantu babiri kandi Imana isezerano avuganye na Aburahamu ubwami bw'Imana buratwaranirwa ngo abawujyamo babugishamo imbaraga je nubwo muvuga ngo agakiza abandi bavuga ko ari demokarasi abundi demokarasi no kwisanzura nababwira iki ariko nge mbona ibi bintu rwose mwene data dukurikiye ntabwo turi kuvugira ADPR kuko ntiyadutumye ahubwo se bo babirimo urabavugira bo babirimo neza ariko turabwira abantu kuri kwijambo ry'Imana bose turabwira abantu kuri kwijambo ry'Imana umukristo afite ukuntu agakiza ubwako ni umuco ni nayo mpamvu muzumva Imana ihamagara abisirayeli bavanye mu Egiputa ibaha umuco kababwira ngo mugende gutya na gutya na gutya na gutya hanyuma niyo dukijwe nabwo Imana dukora imico yose agipagani kaduha indi mico mishya muri Kristo Yesu ariko ibintu bya hato na hato abantu bagenda muvanga bamwe bati agakiza n'ubu nikagaragara mu myambaro ariko muzatinye impamvu Bibiliya itinda ku myambaro inshuro nyinshi kagaragaza imyambaro by'igiciro yica abantu ese Pamfi
njyewe narabibabwiye hari mugira ngo ntago ibyo bintu nabibwiwe na Mwuka Wera. Icyo kintu njya kukivuga nakibwiwe na Mwuka Wera. Umuntu yarambajije ntungo yarambaza ngo kuki ukunda kuvuga ngo bambare bageze ku birenge abarokore ntibasambana. Mwuka Wera ahita nyongorera ati mubwire gutya. Mwuka Wera arambwira ngo umurokore usambana yambaye yikwije yisha ubugingo bwe n'umuntu umwe basambanye, ubwo ni babiri bicanye ubugingo bwabo. Ariko wowe wambaye ubusa, sibyo? Uhereye Nyabugogo urinze uminuka Nyamirambo yose urimo urabarimbura, wabarimbaguye wabamaze n'uwo mudafitanye gahunda wamwishe. uzubwo ibyo bintu Imana yabimbwiye 2007 imbwira ngo ifite urutonde mu ijuru rw'abantu b'indaya mu isi kandi mu isi bakira amasugi. Rero tekeza kukubwira ngo uri indaya wenda ubaranakubwira ati warasambanye, ariko uzi kukwita indaya ni umusambanyi w'umwuga. Imana namiyo ngo mu ijuru ifite urutonde rw'indaya mu isi zikira amasugi zitarasambana na rimwe. Numva ibyo bintu ntago bibaho. Nibwo yansobanura nambwira ngo iyo uteye umuntu irari ry'ubusambanyi ntimunasambane akajya gusambana ahandi, mu ijuru ku rutonde ni wowe wateye pamfiri kujya gusambana. Ari niyo mpamvu Imana ibwira abantu kwitwararika ku myambaro, kuko ushobora kuntera irari nanakubwira nti dusambane ukanga, ariko irari unteye nta yindi mahitamo ndajya kugura, siga numva ngo no kugura ku biro byo kujya mu ndaya zero zo ku muhanda, nkajya ku muhanda kugura indaya, ariko iyo ndaya sinyizi sinanayikunze ni ukubera ibibazo we wanteye. Icyo gihe ntabwo Imana ibura kugufata nk'uwacumuye. Uyu umusambanyi ruharwa banavuga kwa kundi mu ijuru bazagushyira n'urugero, ariko siko bizaba bimeze, sinzi uko bizaba bimeze, bazagushyira muri babandi ruharwa bamaze abantu, kuko niko kuri. None se Pamfi byatangiye amajipo agera ku bugomba mbari, sibyo? Barazamura bageza hejuru gato, ngo ni petetre ubu noneho no mu ntege niho zisigaye zigera, ukamureka akaririmba. Noneho hari zisigaye zigera hejuru mu ntege, ariko ibonerana imeze nk'agapira ahubwo nka elastique, noneho wishushu mbese na ukuri mu birose bishushanyije. No kuvuga ngo nge abantu bashobora kubona byamvuga, wenda twavuze ku myenda uyu munsi ntabwo ari yo gahunda twari no kugirana. Abantu benshi badashaka kujya mu ijuru ntawe ubabwiye ngo bajyeyo, nimwigumire mu isi n'ubundi ni heza, haranaryoshye kuho baryo kuba afite uburyohe bwaho, urumva. Ariko ngewe rero ngiye mbwije ukuri abarokore cyangwa se abantu bakijije cyangwa bashaka kujya mu ijuru. Mvuze abarokore simba mvuze idini rya DPR, mba mvuze abantu bose biyumvamo urugendo, sibyo? Ni ukuvuga ngo mwirinde mu ngeso zanyu zose, mu myambarire, mu migendere, mu myisigire, mu misokoreze. Noneho hari ukuntu umuntu akubwira ati Imana niyo yambwiye ngo ndefirize. Nabonye ikiganiro ejo ngo Imana yambwiye ngo ndefirize, ngo Imana ngo ni yambwiye ngo ndefirize, ngo ni nayo yambwiye ngo gustefiriza ngo nsa neza, ngo sinshaka no kubura amafaranga yo kudefiriza. Kera nkiri muto hari inkuru yajyaga gukunda kuvuga ngo bavuga ubutumwa ngo abakobwa bari mu cyumba cy'amasengesho, ngo Imana yabwiye bapanga amasengesho bayarangije bari iminsi 5 niba ari ngahe, noneho ngo bayarangije Imana yabwiye ngo bana banjye ngo mwanejeje cyane ngo mbahaye ubwiza. Nyine bagira ibintu byinshi ariko ngeramo nako kantu kibahaye ubwiza. Bwarakeye umwe akimana kwiyakira atajya muri saro, kijya kudefiriza itakubitamo bano bajaba bati muzabaza Imana yatubwiye ko duhaye ubwiza. Ariko nubundi bazi neza yuko umuntu wikubise ibyo bintu aba ari wowe mwiza, kandi bahita bangubona ngo yahindutse ngo aribwo yabaye mwiza, uwazamuye amajipo ngo yagaragaje amaguru ngo yabaye mwiza. Reka tubyemere ko aribwo yabaye mwiza, hanyuma aba mwiza iminota ingahe? Uzacunge aba bantu bose bisiga makeup bagendana ibikapu birenze kimwe cyangwa se binini, kuko bira makeup ngo bigira umwanya bigashiraho. Noneho natungwe no kujya ahantu muri office ngiye gusaba service, nsanga amadushe y'abagore n'ubundi abameze nk'amasoro do coiffure, buri kanya basohoka ajya kwishyira kandi gapudere kashizeho bya bintu bishiraho. Nwango arwana no kugira ngo ubwiza bwe. Noneho iyo mukubitanye rero no mukobwa mwiza cyangwa umugore mwiza wa makeup, iyo mukubitanya byutse wakwiruka wogosha ingohe atarabishyiraho ntuzatira atarabishyiraho bya bintu shaho kugira ngo Pamfi uzi ko abantu batanyuzwa no kw'Imana yabaremye kugeza ku rwego babakorera inzara zizasimbura iz'Imana yabahaye.
narabibonye basiga hari inzara basigaye bagoroye bakubitaho kigera nk'iriya cya kindi cy'ikuzimu nyine nawe urabizi noneho warangiza urusengero rwa mama pasiteri rwa dadi twese turi inzara za mama bose utafite izo nzara nta nubwo wafashwa ariko koko ku buryo n'inzara z'abantu zabaye mbi ku buryo basigaye bajya kuzigura kandi wareba ugasanga ibyo bamukiriyeho n'ibyagiye nomo neza n'ibyavuye piriya mw'abantu mwe turababurira bari kwibaza kuvuga ngo ubu bujiji bw'abarokore bo mu Rwanda batwigisha ngo kandi ngo abapasiteri bo muri Amerika banywa inzoga ngo mbese ngo abakristo muri Amerika ngo usanga bafite make up ngo imisatsi mbese ari abasitari basanzwe ndakireba ndavuga ariko se ubundi muri mwe ninde muri bo ufite agakiza yabwira abantu ngo ababwire Yesu bahuye ikintu mukora no kwirirwa musoma udutabo tw'abantu munumva inkuru z'abantu utwo tuntu kadupfundapfundika mukatubyaza no kuba mwaragize amadini runaka mubatirizwamo ariko ntimuri abavuga butumwa ni gute mugiye kujudginga abavuga butumwa mutari muri domaine yabo icyo nacyo kiba ikindi kibazo gikomeye icya kabiri ntabwo agakiza k'abakristo gakomoka muri Amerika nta muntu wagize uruhare kuyanga agakiza kacu kaboneke agakiza kacu gakomoka kuri Kristo ni waduhaye ibyo tugenderaho bityo kuba we wabyanze usiri jambo ndisome Bibiliya ntiyemera tatuwaje urayizi ndayeze cyane dufite abakristo ibihumbi n'ibihumbi hari n'umwana wa Koffi Olomide cyangwa ni Awilo Ngomba sinzi n'umwe mu bacuranzi bakomeye cyane hano muri Kongo ni hagati ya Awilo Ngomba na Koffi Olomide umwe muri abo afite umuhungu w'umupasiteri muri Amerika ariko umubonye gutya wagira ngo avuye ikuzimu abafite ibiderede bigwa hano inyuma ku kibuno tatuwaje razifite kuva ku birenge kugeza hose kandi we ntatinye no kujya kubwiriza yambaye ikabutura ariko se wowe ariko ngo n'umupasiteri ukomeye wibagirwa ko hari abantu bashingiwe amadini na satani kugira ngo bamara abantu bababwire ibintu byoroshye imitima yabo kuko abantu ntibagishaka ibintu bibatera ubwoba binabavuna bibabwira ko Yesu aje kandi abazarimbura batizera kandi bibabwira yuko bagomba gushaka bakabona bibabwira ko bazikomangira bagakingurirwa no kuvuga ngo ngewe rwose reka mamagare ndumva mfashwe n'igicurane bansengere ikindi cya kabiri reka nkubwire ngewe rwose ubuhanuzi buntera ubwoba simba mbushaka oya urumva uwo muntu niba narakoze na sabu kuri Beora nayikureho kuko nibyo tukora gusa nukwirirwa tubabwira ko nubundi nibo wambara nabi reka nkubwire nanga umuntu umbwira ngo umuntu wambara nabi ngo Mariya nansengere n'uyu mwuka wo kuvuga mbwira Mariya nsengere ma nimero ye urabona azana kujyana mu ijuru oya ahubwo mwene uwo muntu ukina umufasha nicyo uramubwira ati mbere na mbere nyiri umupfune ujya hanuka sibyo kongera kumubwira ko umutwaro uremereye ari ugomba kwikorera haremereye kuko nabamubwira ko bamusengera n'ige baba batanamusengeye icyo ni kimwe kandi ukizera ngo ibintu byakozwe kabiri ntuzuye umuntu wabonye kuri YouTube imbaraga akoresha izarizo shana ngiye maze kubona maze hari nabubona ngiye tuzi ko mpita nkubwiza ukuri se ko Mariya hano hari ibintu bimwe nagiye mbaza Imana irambwira ngo hari ibintu nshaka ko wiga wahuye nabyo donc itazigera impishurira mwiyereko haga izagereka nkahura nabyo ubu rero ndi umuntu ushaka kwiga mbibwirijwe n'Imana mu buryo bwihishurirwa cyangwa mbimenye kubera ko duhuye rwose ukaza gutya ukanyoberanyaho warangiza ukagenda twagera nk'ari imbere nkahita muri kino nyoberanyijeho kuba kera nigeze mbaho mu buzima nta muntu mbeshya kandi binkubwira n'ukuri werekwa byari birenze kwemera kuko byanantezaga abantu byatumaga ari abana benshi tugira nibazo ku ishuri kuko urumva ijoro ryange ryose kwabaga ari ukwivuganira n'Imana imbwira ati ejo nta budakeba ntuzamusuhuze cyangwa se numusuza ntuzamuhobere numuvugana uzamubwira ibyo nyine ibintu byihorere cyangwa uzamubwire nibi no bigatuma dushaka kwicara gutya nyine nkinjira muko burondoze nanjye ntabishaka tutari no masengesho bana igihe kinini barantinya cyane bingiraho ingaruka ku buryo hari n'igihe byatumaga nubaho ku muntu nanjye ntabishakaga wenda urumva nkakubwira ibintu ntazi ko nkubahutse ntazi ko nanaguteje abantu kuko ndebye ko ari nk'umwana umwe nigeze nasohora mu rusengero kubera yari afite urumogi
urumogi muri bag. Urumva umunyeshuri kugira urumogi ni ishyano, kandi ari umunyeshuri uhagarariye abandi banyeshuri. Aba nubashywe rero mu kigo kuko abari bajya mu nama z'abayobozi, ariko mu by'ukuri nta mutima mubi nari mfite. Ariko nyine twicaye turi mu materaniro gutya, ngiye mu mwuka ndabibonye nti jya kuzana ibintu ufite mu gikapu, mbivuge by'icyatsi, mbivuge nyine induru ziravuga ziraye. Aragenda ajya ariko arambwira ati wampemukiye wanteje abantu, ariko nanjye ntabwo yari nge, mwuka wari ukurimo. Yego. Noneho Pamfile, ibyo bintu sinzi ko bifite mu busanzwe, ariko none se kuko Imana ibimbwiye musengero arabikwereka. Noneho Pamfile, abantu banezezwa nuko ADPR yahiritse urukuta rwaduhuza tandukanyaga n'abandi bantu, bibuka umwami umwe wigize usurwa n'abaki ni Hezekiya. Arangije aramubwira ati dore ibyo dutunze bikarudaya ngo yaraje abatembereza urusengero n'ibwami bwose. Ibyakurikiyeho ni iki? Byose bazabitwara. Niko umuhanuzi Yesaya yamubwiye, aramubwira ati okay, wabiberetse byose nta kimwe asize. Ati atubwa nta kimwe, nibaza nta kimwe azasiga, byose azabitwara. Ni ukuvuga ngo iyo utabashije kwikingira ukerekana ibanga ryawe, ukarekura ibitari bikwiye kwinjira bikinjira, igisigaye ni ukwirengera ingaruka. Kandi kujya kubwiriza Pamfile ntago navuze ko ari bibi cyangwa kwegerana nabo si bibi, ahubwo se kuki bari kutuzanira imico yabo aho kugira ngo kuki batakiri yacu, ahubwo bo bakazana imico yabo. Nk'urugero narakubwiye ngo imiramirize yo muri iki gihugu uyibona, twari igihe umuntu akumbura imiramirize ya kera. Ejo bundi pasiteri ahirutse kuvuga ati mujye mutera za korasi za kera za Pentecote, kubera iki wenda banazikumbuye. Ari korasi zaririmbaga nyine ari ibihimbano by'umwuka. Kandi indirimbo zo mu gitabo za kera ntizijya ziva no kuri pause, niyo wayiririmba nejo ukayisubiramo uba wumva igifite gu, sibyo? Nukuvuga ngo niba koko baba bagiye kubwiriza nibahindura abantu, ariko bituzanira imico yabo, kandi bimaze kubibona kenshi ko imico yabo imaze kuganza. Ntabwo byabura. Dufite abavuga ubutumwa bazwi muri ADPR ariko batakira abakristo bayo. Yego, kubera ko nyine ADPR yarabakomerekeje. Hanyuma bagiye mu macace kubwirizayo bibonera ifaranga. Bityo nta mwanya kugaruka muri ADPR gifite, kuko buri cyumweru abafite urusengero azajya kubwirizamo kandi azayamuha. Rwo mu icace ruzamuhana kashi. Ruzayamuha. Ntabwo turwanya amacace please. Ariko turwanya ibyaha biri mu bantu bitwa ko ari abakozi b'Imana. Rwose hari n'abarwanashyaka ba ADPR bavuga ngo Imana tuye ko itorero izarisubiza ku murongo. Ni ukuri Pamfile ni umukozi w'Imana, simbishidikanyaho, ariko ntago ADPR izasubira ku murongo. Kubera iki? Ntabwo bizigera bibaho. Umuntu wese azaba ku murongo ku giti cye noneho. Ibi mwumva ngo ububyutse ngo buzazanga abantu Imana ikababwira ngo itorero rye yazarisubiza ku murongo. ADPR bahita bumva ko Imana ivuze ADPR. Imana ivuze itorero ryayo ntago ivuze ADPR. Ese bambe. Yigo. No umuntu nyine nanjye niyo mpamvu nkubwiye rwose itorero rya Kristo Imana izasubiza ku murongo ibintu yongere bitembwa amara ariko si ADPR. Niyo mpamvu nanjye nakubwiye nti umuntu umwe yari ahunze arangije aramubaza ati urahunga iki ati ndahunga inkotanyi kandi ari inkotanyi ari kubwira komine Ntongwe. Arangije aramubwira ati ese ko bafashe komine Ntongwe bafashe urugo rwawe. Amadini bashaka bazayatange, umutima wawe uzawugumane uwegurire Kristo. Ibi wenda kubivuga ndabizi ko abarwanashyaka biryo dini bari burakari, ariko iyo Imana ivuze ngo nzasubiza itorero ryanjye ku murongo ntago bivuze ADPR. Ibivuze nde? N'ubujiji tugira umukristo muri ADPR Imana imbwiye ngo ngutumye ku itorero ryanjye atabimva ko imutumye kuri ADPR. Ntabwo ari byo. Ntabwo Imana Maria ni Imana kubwiye ngo ubutumwa uzabumpera itorero ryanjye. Ntabwo kubwiye kuba ADPR. Itorero rya Kristo riri mu moko ataramwe, mu bantu bavuga indimi zitandukanye, mu bantu b'impuzu zitandukanye, ariko ikintu bahuriraho bose umwuka wera. Yego. Niwe ngenda imwe bambara kimwe. Ibi mwabyanga mwabyemera. Njyewe nabagize amahirwe yo kubana n'abazungu baba docteur muri theology kandi bakijwe buzura umwuka wera. Bakubwira ibintu kibaza muri abanyamerika cyangwa muri abanyarwanda bavuka hari hirya rwose za Nyamasheke. Kuko barakubwira ngo umwuka wera tubujije kugira gutya na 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 gutya.
ariko hari n'abo mu yandi madini nibyo ndi kukubwira twivuganira nk'uku nguku akaba arambwiye ati ibyo uvuga ati nsengera mu idini niri ati Imana yaransanze imbuza kwambara ipantaro imbuza kwambara amaherena imbuza kwambara njyewe ndabazi b'abakatolika rwose ndabizi ko abantu benshi bavuga Kiliziya Gatolika nabe akavuga ngo ndanayanga ntago nyanga harimo Gatolika wampamagaye ambwira ko Imana yabimubujije njyewe nzi abakatolike buzura umwuka wera badashobora kuramya Bikira Mariya kandi mugasenga no ukamuramya ariko bahagera bagaceceka kuko ntibari usohoke muri Kiliziya ariko arabizi ko Imana ambwiye ngo ntukaramye Bikira Mariya mwajya gutera Dawudi mu ijuru akemera ariko mwajya kurinda kuranza muri agatececeko nyine nibyo ndi kukubwira mwakora ibi nibi nta defirije ntanywe inzoga ntagire gute wenda icyo nabonyeho bagira nk'akadefu ntazinywa ariko araze kugurira kubera ko nyine uri umukatolike murasengana uramusuye arazigwa kubera ati nge sinzinywa reka nkuru urundi rugero murangirikane angirikane banywa inzoga barazinywa bose se koya itorero ryabo rirabibemerera ariko Rutayisire arambwiye ati ngiyewe sinzanywa inzoga kuko ni icyaha ariko kuba bamusenyeri n'abandi bantu bacu bakomeye bazinywa tubana n'abandi bashumba bagenzi banjye bazinywa simbacira urubanza kuko ngiye Imana ambwiye kari icyaha ndabihorera bakomeze bazinywa ngewe sindi buzinywa kuko Imana yambushije nyamara ugasanga umuntu umwe arabifata mu buryo ikibazo gikomeye tunasoza iki kiganiro umuntu utagira umwuka wera ntazajya mu ijuru kuko umwuka wera n'uzatuyobora ni ukubwira uko ugenda yego kandi n'uzafata ijambo ry'Imana akari gusobanurira kuko niwe waryanditse naho nurisobanurwa na Pamfile ko yaryize uzayoba na cyane ko Pamfile azafite inyungu runaka ashaka kugukuramo akujyana ahantu n'ahandi nimwige kushaka Imana kandi agakiza mufite ku mutima mugana Mariya ni kaze no ku mubiri tukareba ariko ni kaze no ku mubiri tukarebe ako muvuga ngo mwembwe mufite ku mutima nako ku mubiri nikajya no ku mutima kuko tero bafite bazi kwibombarika rwose ariko akagukoregera icyaha akakwica sinzavuga izina ry'umuntu ariko hari abantu ubuzi ukavuga uti ariko bariya baratumwe simpamya yuko ushobora kuvunika kuri iyo usenga ukihisha mu kirokoro urumurozi uba waratumwe hako ngewe nta umukozi wa Sekibi ugomba no kintu cyabyo kintangaza nukuntu Imana ikwihorera kera ubu nyine batarakuraho uruzitiro nk'uwo babaga baramusohoye bajugunye hanze kera uyu munsi hari icyaha cyitwa harassment niba gusebaranyiza mu ruhame mu mategeko y'u Rwanda kinjiye iryo tegeko ryinjiye ADP rifata cyane rifatira hejuru ku buryo uyu munsi n'umwuka w'uburondozi ntukora niyo ukoresheje ubuzi ko wishyize mu byago kuko urondora umuntu icyaha agatazana amafoto cyangwa se agatubwira ati unsebereje mu ruhame ni icyaha gihanwa mu mategeko kwakuba yatinda kujyana muri RIB icyo gihe cyo pastor itakora ahita kwitakana akavuga ati Pamfile ubundi ratunaniye si umuhanuzi nagara umukristo wacu ni inzererezi okay kugira ngo RIB nizifate Pamfile pastor akiri ariko iyo utura uruwacu ni ibintu bigoye ariko mfite ikibazo Pamfile kuki abantu bavuga ngo bazagenda nka Eliya ngo bazagenda nk'abantu b'Imana bababanjirije nge nasomye Bibiliya nsanga ba Petero ba Pawulo mbese nta bintu by'umunyenga byo muri aka gakiza babonye aka gakiza nta munyenga ukabamo kubera ko Yesu ikintu yaje mu isi gukora kwari ugushinga ishyaka reka tubifate mu buryo bwa politike kwari ugushinga ishyaka rya politike rirwanya ubutegetsi bwa Satani kandi Satani niwe mwami w'isi noneho twega abakristo turabarwana shyaka biryo shyaka rya Kristo n'uburyo tuba turi gukora tuba turi kuvuga tuti mutore umwami wacu witwa Yesu agiye kuza kwima ingoma kandi azatwara itorero hanyuma ibyo bintu ntabwo byashimisha abategetsi b'isi niyo mpamvu bagomba kuduhiga hasi no hejuru ahubwo kutaduhiga ndikwiye kudutera ikibazo kuki dusigaye turi inshuti n'umwami w'isi none se kuki muvuga ko ngo hazaba akarengane k'abana b'Imana muri Bibiliya ariko bivuga ariko kugeza ubu nkaba ntarabona umuntu nibura uvuga ukuri ngaguhagarareho nibura kuzira barahari ahubwo uburyo Imana ibikoramo iradukavaringa mu buryo bumwe n'ubundi noneho ikaba yakurinda wowe Mariya ntabwo uyu munsi akarengane gahari gatomoye nkako mu gihe cya kera ariko mu nzu z'Imana ushobora kuvuga ukuri ukabona mu nzu y'Imana byo urakuzira na hano hanze muza mu bitege
muzabibona. Ikintu rero abantu tutumva ku karengane k'itorero ni iki, ntabwo bakujyana bavuga ngo Pamfili turamubeshyera, baguhimbira icyaha mu bantu b'Imana. Ni n'ibintu Imana yambwiye umwaka bizakora cyane mu bakozi b'Imana bigiye kuzababaho. Bazajya bahimbirana ibyaha. Oya, ahubwo hari amatsinda agiye kujya ahimbira abantu ibyaha ku buryo kigufata neza. Abantu bakurikira ibiganiro nakoze ndi gusoza umwaka, nibyo ibintu Imana yambwiye, ku buryo hari amatsinda n'ubu yicaye ari kuvuga ati Mariya nta budacya basumuta, dukora iki kugira ngo afungwe kandi afungwe byemewe n'amategeko, ku buryo baguhimbira icyaha neza, bakabona ibimenyetso bifatika, kujya imbere y'umucamanza icyaha kikaguhama bakagufunga imyaka 5 kandi ari akarengane, ku buryo bavuga ati niki Pamfili twakora kwa ngaceceke, icyaha kikigwa neza dosiga korwa, ejo mukazumva Pamfili ari mu nkiko, ribu yamufashe, kandi ntabwo ribu izamfata batanshinga icyaha kandi gifatika, ntabwo zavuga ngo twamusanze mu rugo, ni icyaha gihari gifite n'ibimenyetso cyateguwe, ku buryo udashobora kubona uko ugihakana kandi nta n'icyo wakoze. Ibyo rero mwana umusengere itorero n'abavuga ubutumwa muzi bakoresha ukuri, bagihagaze mu gakiza, mukwiye kubasengera ku mwana nijoro, kuko iyo migambi yo iriho kandi umuzajya upfa ubundi ushibuka. Sinzi ikintu mvuze, kwa kundi ukanagira mu mutego ukawusimbuka ari kwitugwa mu wundi, nawe uhita usimbuka kwitugwa mu wundi, ku buryo hora muri bene ubuzima. Bityo umuntu ushaka kunezerwa muri iyi si nagenda abwire Satani ati ndagukunda, reka twibere inshuti, unyihere n'umunezero kubyo kujya mu ijuru byo ntaho nzajya, mudekarare. Ariko niba ushaka kujya mu ijuru, akira n'intambara yabyo, intambara ibifite. Uyu munsi hari abantu mubayeho mu buzima bw'ibyaha kandi mubeshya ko Imana bubashyizemo, nabwo byakunda. Ejo bundi wa mwana nakubwiraga umukobwa wagiye kuzimo bamusize amavuta, yaravuze ngo umuntu baguha ubutunzi, ira nk'urujya kwa bati nta budakeba, umukozi w'Imana Pamfili ahantu yakwa ati uyu mwaka wa 2020 ntashira uzaba ufite imodoka 2, ufite n'amazi 5 hano muri Kigali, agahitaza ko kubya ni umwaka ukarangira ubifite. Ariko uzikizakubaho, uzarangira n'abana bawe nka 4 bari muri gereza, umugabo yaragutaye asigaye abana ari inda isanzwe hariya, wenda wewe ibyo gukizwa ntukibirimo neza, ariko nyine ntiwaguye ngo werure, ariko nabwo ubutunzi bwose bwaraje, ntabwo Imana ishaka gukora icyo kintu. Ariko wa muntu kuko imyuka akorana nayo imwereka ibyo bintu kandi akanabisohoza, ntabwo benshi bazi ko Satani atanga amasezerano kandi akanayarinda akanayasohoza. Imana nagira ngo hakanya udusengere, ariko usengere by'umwihariko umuntu usanze yarafatse icyerekezo kibi gitewe n'abantu. Ari abantu bamaze iminsi banambwira ngo wenda wasanga ni nayo mpamvu Imana tumye twe iki kiganiro, ati Pamfili ngiye nkunda Apotre Ntuzi, wenda kamera nk'umugore, nkunda Pasteur runaka n'umudamu, ko mutubwira ngo ibintu si ijambo ry'Imana ngo ni ibyaha tuzarimbuka, ariko ko tubona uramuririmbye se w'umuhanzi wanyu ko afite dread gira yambara ko isu Pasteur nawe uvuga ijambo ry'Imana neza, ariko ibyo mutubuza wabikora. Ababwira nti okay, muzajye mugende mu ijuru azabaremera, ariko iryo Yesu yavuze ntago muzaryinjira. Nagira musengera abantu bameze gutyo, bafatira ikitegerezo ku bantu, muvana amaso yanyu ku bantu bihanga Kristo, kandi mwitegure bana muri mu matorero. Iki kintu gikomeye, ubutumwa bukomeye Imana yahaye Asumuta bwo kuvuga ngo abanyamadini bagiye kuzana ibizira, kandi ntago bazabizana ari ibizira, bazabizana babyambitse udukositimu n'imishanana, babisize n'amarangi y'umweru. Yego, kubyo wumva ari ubusirimu, ari n'ibintu bigezweho. Natunguwe no kubona ikintu cyanteyebwa muri Bibiliya, urusengero Salomo yubatse. Hari icyageza Abisiraheli bashyiramo igishushanyo cya Bayali n'icya Ashera, nabyo bashyira ku ruhimbi, bashyiramo n'icyumba cy'abatinganyi. Nabisomye muri Bibiliya nuvuga barangije n'abandi yewe mbabare abakristo boye munsi n'abakera nuko bari ibaza, ariko rwa rusengero Salomo yubatse Imana karutaye karwinjiramo, baragiye ku ruhimbi igice kimwe ashyiraho igishushanyo cya Ashera, ikindi bashyiramo icya Bayali. Twumva n'ubundi abantu kuva kera nuko twamye. Rero uzajya mu ijuru azarijyamo kuko abishaka, utazarijyamo azagoma nkuko abandi bagomye. Imana tugire neza. Witeka Mana nziza kandi Imana ikomeye, turi imbere yawe tuvuga ngo uracyari ya Mana ivuga bikaba kandi yategeka bigakomera. Uri Imana izabana n'abera mu ngeso zabo zose, uri Imana itanegurizwa izuru. Ndakwinginze Uwiteka Imana Nyiringabo, abantu baheze mu rungabangabo kandi benshi barimbutse bazira kutamenya.
na Bibiliya bivuga. Ariko ndakwinginze Uwiteka Imana nyiribihe, nkuko wemeye gutanga Yesu agapfa kubw'abantu, ndakwinginze n'ubundi Mwuka Wera nasanga abantu ahantu hatari hamwe, abamenyesha iby'iminsi n'ibihe, abamenyesha uko bagomba kwitwara. Mwami Imana ishobora byose, ujya kuncisha hariya hantu wagira ngo nanjye nzazinukwe burundu. Iyo utahancisha nkabwirizwa ubutumwa bwiza, nari kugira ngo nkumva ko abantu bambeshye. Ariko ndakwinginze Uwiteka Imana nyiribihe, umuntu wayoboye ntago ajya ayoba. Ndakwinginze sanga abantu bawe, ubamenyesha imyambarire, imigendere, imivugire, mu mitima twezwe ariko n'imibiri yezwa. Uwiteka Imana nyakubahwa Imana, data wa twese mwiza, njya nibuka ko watanze Yesu umwana wawe w'ikinege agapfa kubw'umwana w'umuntu. Icyo cyonyine kinyemeza urukundo ukunda umwana w'umuntu. Ndakwinginze rero n'ubundi rokora ubwoko bwawe, ubamenyesha aho bari, niba koko babona ubwami bitewe n'uko bitwaye. Mana, garuka ku bantu bawe, garuka ku itorero ryawe, ubagirire neza, ukora abantu ku maso kugira ngo bamenye yuko mu nzira ijya mu ijuru nta runyuranyurane, ntago umwe azitwara uku undi ngo yitware uku. Oya, buri wese ni ku njyana imwe, ku ngendo imwe, ku migendere imwe, niko njye mbizi, ni nako ijambo rimbwira. Ndakwinginze buri wese musange kandi umugirire neza, umuhe gushyurirwa bundi bushya mu izina ryawe Yesu, amen.